imiliyoni zirenga 40 ku mwaka mwibaza abadorari ntimwahimbya muzohaga ryari mugamaye n'abakoreshwa na setari ntibahaga none nk'ubode kwa yoja ngahe gashinyiriza abenye imbere yanjye tuvuga n'ukuri mugamahoya nyari cyubahiro mukuru w'igihugu wahehe gashinyiriza amenyo nyari cyubahiro uri kuri ica bene igihugu ndagiye gacuje imbere yanjye ngo uri kuri atwega mwebwe na jewe tuzohitamo utangura gupfa ufashe nka Congo Tanzania u Rwanda za Uganda igitoro gifise kugira ngo turonke igitoro nuko turonke amafaranga ayo nayo hariho inzira z'inyamukuru zitatu ubwa mbere dusaba yuko leta y'u Burundi yoreka kwiyugarana aha rero nta yindi nzira ihari atari ukwemera igakorana n'abasanzwe bafasha u Burundi abo nabo ibyo basaba birazwi ndabasuje kandi mbahaye ikaze mwebwe mwese mukurikirana amakuru n'ibiganiro byose tubagezaho ahangaha kuri Ihango TV. Ihango TV ni umuyoboro wa YouTube ukugezaho amakuru aba ari kugenda avugwa hirya no hino ku isi ariko by'umwihariko amakuru yacu akaba yibanda mu karere k'ibiyaga binini. Muri aka kanya rero ndaje kugira ngo ngene nkugezaho amwe mu makuru ari kugenda acicikana hirya no hino muri aka kanya akaba ari amakuru rero akomeje kugenda avugwa cyane na makuru cyane cyane twibanda ku gihugu cy'u Burundi Repubulika ya Demokarasi ya Congo ndetse n'u Rwanda muri rusange. Ikibazo cy'igitoro muri Repubulika y'u Burundi gikomeje kuba ikibazo cy'inkankamye cyane akaba ari ikibazo rero gikomeje gutondesha imirongo nk'uko wabibonye rero cyangwa uri bubibone no mu ifoto naguteguriye hakaba hari imirongo miremire ahari station za essence mu gihugu cy'u Burundi bagira ngo barebe ko babona igitoro. Ni mu gihe rero kandi bikomeje gucika hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga w'abanyarwanda ndetse n'abarundi bakomeje guterana amagambo ku bijyanye n'iterambere riri hagati y'igihugu cy'u Burundi ndetse n'u Rwanda cyane cyane neko abarundi bavuga ko bafite iterambere abanyarwanda nabo bakabishongoraho babwira ko bagomba nyine kubanza bagakemura ikibazo cy'igitoro kiri muri iki gihugu cy'u Burundi. Ninyuma yaho kandi ku munsi w'ejo igihugu cy'u Rwanda cyatahaga sitade amahoro ari nako kandi perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame atanga impano ku bitaro hirya no hino mu gihugu aho yatanze ambulance zigera kuri 80 zashyikirijwe ibitaro bitandukanye mu gihugu cy'u Rwanda. Ambulance zatanzwe ku munsi w'ejo nyuma yaho hari hamaze no gusozwa inama ikomeye yahuzaga perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ndetse n'abagize abajyanama b'ubuzima akaba rero bari bakoranye hirya no hino mu gihugu maze bahurira i Kigali aho bagiranye ibiganiro na perezida wa Repubulika anabasezeranya ko bazafasha uko bishoboka kose kugira ngo bakomeze gutanga umusanzu wabo mu gufasha mu rwego rw'ubuzima mu gihugu cy'u Rwanda. Bari abagera rero ku 800 cyangwa se banarengaho nk'uko byagaragajwe ku munsi w'ejo bahuye na perezida wa Repubulika y'u Rwanda ariko rero ibi ngibi bikaba byaraciye urondogoriro hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga nyuma y'uko ashoje iyo nama ndetse agatangwa ambulance nyuma yaho akanatahwa stade amahoro. Abarundi nabo rero hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga abakomeza guterana amagambo n'abanyarwanda bavugwa ko barimo bahatanye mu iterambere. Ni nyuma yaho rero nyine iki gihugu cy'u Burundi gikomeje kugenda kigaruka ku rutonde rw'isi rw'ibihugu bikennye aho ruboneka ku mwanya wa nyuma ndetse bikaba binagaragara ko abari hejuru ya 50% b'abana b'u Burundi barwaye bwaki. Ni ikibazo rero gikomeye nubwo abanyapolitiki nyine bagenda baterana amagambo cyangwa se n'abafana politike bakaba baterana amagambo ariko mu gihugu cy'u Burundi bikaba bikomeje kugaragara ko hari ikibazo gikomeye cyane cyane gishobora no kuganisha kuba iki gihugu gishobora gusenyuka kikagera ahantu habi cyane ku buryo byasasaba imbaraga zikomeye kugira ngo kizahuke. Mwiboneye rero perezida w'igihugu cy'u Burundi uko akomeza kugenda nyine abwira abanyagihugu abereka ko hari ikibazo gusa hakaba nta ngamba zifatika aziriho cyangwa zifatwa uretse nyine kuba bigaragara ko iki gihugu kikiri muri politike mbi nk'uko byanagaragajwe na perezida
w'u Rwanda Paul Kagame wakomeje nyine kugenda avuga ko politiki y'Abarundi Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'abandi ibafatanya nabo yuko igaragaramo primitivite cyangwa se nyine politiki iciriritse yagombye kuba yaragenderwagaho mu myaka myinshi yatambutse abangaba rero ndakwibutsa ko bari no mu ntambara ikomeye ibera mu burasirazuba bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo akaba ari intambara rero ihuza umutwe wa 2023 n'igihugu cya Kongo inagaragaramo n'ibindi bihugu birimo nka Tanzania, Malawi, Afrika y'Epfo ubu ngubu nkuko namaze no kubikugezaho mu kanya kashize bakaba rero bari gukusanya imbaraga kugira ngo nubundi bakomeze kugenda barwanya umutwe wa M23 bashinja kubufashwa n'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Uganda nabonye ndetse kuri ubu ngubu bamaze gukururiramo n'igihugu cya Kenya ni nyuma yaho William Ruto hagarariye leta ya Kenya yagaragaje aho ahagaze ku bijyanye n'intambara ibera mu gihugu cya Ukraine aho Ukraine ihanganye n'Uburusiya kagaragaza ko nyine Uburusiya buri mu ntambara itemewe n'amategeko mpuzamahanga maze rero abashyigikiye cyangwa se abatumva kimwe ibibera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kukuba M23 ivuga ko iharanira uburenganzira bwayo abandi nabo bakavuga ko ari u Rwanda rwateye iki gihugu ndetse ngo bakabinyuza nyine muri aba bakongomani bakomeje kugenda bagaragaza ko badashaka gukomeza gukandamizwa na leta yabo rero bahise bavuga ko uyu William Ruto atagombye kuvuga ku Burusiya buri mu ntambara itemewe n'amategeko mpuzamahanga ngo nyamara narangiza nanirwe kugaragaza aho ahagaze ku ntambara ibera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho yanze guhamya ko Repubulika y'u Rwanda ndetse na Uganda bari mu ntambara iri muri iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nyuma y'ahangaha rero ndakurarikira n'ubundi gukomeza wumva ubusesenguzi ibukorwa kubijyanye no gutsinda amatora kwa Ramaphosa muri Afrika y'Epfo ndetse n'impinduka bishobora kugira kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo by'umwihariko nyine ku ntambara ya M23 ndetse na leta ya Kongo banafatanyijemo n'abambari babo barimo SADC FDLR abacancuro ndetse n'abarundi muri aka kanya rero ndakwibutsa ko ushobora kujya munsi y'iyi video maze ukareba handitse jambo subscribe cyangwa se abone ubundi ukarikandaho ntiwibagirwe kandi no gukanda kunzogera kugira ngo amakuru n'ibiganiro byose dukora umunsi ku wundi bijye bikugeraho kandi mubambere ndakwibutsa ko kandi ko ushobora kujya munsi y'iyi video maze ukareba handitse jambo share ugasangiza abandi aya makuru wakanda kuri like kandi ukibuka no gusiga ubutumwa bwawe muri commentaire aho ushobora gutanga inyunganizi cyangwa se ukaduha igitekerezo ushobora kandi noneho no kudusaba amakuru wifuza ko tugutunganyiriza tukayatunganya nayo tukayakugezaho 5/5 reka rero nkurarikire gukurikirana amakuru yacu yo mu kanya karibuze amakuru yacu abarakagaruka ciao ciao ibijya mbere ariko netuti nitudahaguruka ngo tushakire ibisubizo abantu bazabitubonera abantu bazabigushakira ibyo byo abashaka babyumve uzatushakira igisubizo nawe nk'abanyafurika tugomba guhaguruka tukivanamo kumva ko abazungu the western countries bazadushakira ibisubizo ni twebwe tugomba kwikura muri ibyo byose ari by'ubukene ari by'intambara ni twebwe tugomba gushakira ibisubizo Avuze neza cyane kandi agushimiye rwose nje numva wenda nkongereye ku cyo navuga ku by'abanyafurika cyangwa community y'Afurika y'Uburasirazuba byaba byiza community y'Afurika y'Uburasirazuba iramutse ishoboye gukorera hamwe nkuko bigeze bakoze foro zo kugira ngo bazaze gukora ya zone tampo nubwo bamwe bari muri part ya East Africa bahisemo kwitandukanya nabo bagasinya amasezerano bilateral na Congo none bakazana ingabo zabo kugira ngo zize gufasha Congo mu kugira ngo barwanye umutwe wa M23 ubona ko nge ubumwe mbona ko East Africa yabuze ubumwe hagati yayo ko bira kiriya kintu mu Burundi bwakoze bwitandukanya n'ibyo East Africa yari yemeye
biri mu bintu byatumye kino kibazo kidashobora byibura gutorerwa umuti wa politike kuko uburyo amasezerano bari bemeranyijwe y'Ibujumbura yari yabikemuye wabonaga ko byibura hari hariho byibura icyizere cy'igisubizo kuko bashaka gukora zone tampo none bakorohereza impande zombi kuba zajya ku meza y'ibiganiro bakaba baganira bagashakira umuti ibisubizo ariko kuba abarundi nabo baragize batarigeze bashaka gukurikiza ibyo bemeye inama yabereye iwabo mu gihugu mbona ko aricyo kintu cyatumye ayo masezerano bari bakoze apfa bikaba kuri uyu munsi intambara ikiriho abantu bakaba bakirwana abaturage bakaba deplace n'abandi benshi bakahapfira exactly umukasi kugira cyo aka problemingamo ariko nibishoboka kubera ko urabona nkingi umunyafrika ni general turebe kugira ko hari abantu batinya unity kwishyira hamwe urumva kandi iyo mwamaze kwishyira hamwe ijisho riraguha unarabibona na benshi muri twebwe ko abahindukira bakatwereka ko biriya bidakwiye ibyo nka leta ya Congo ibiri gukora ni nabo bahindukira bakabasapotinga so hari abantu Rudatinya uri kuvugira biri gucika mukuntu ayaya nago turi kukumva neza Rudatinya internet yawe yabaye nabi kabisa sinzi niba uri bushaka uburyo uyajustinga ukongera ukagaruka uranyumva Rudatinya aranyumva ego cyo ndakumvise ndakumva ariko biri gucika ubanza urano udafite internet nziza urayumva gute ubu ngubu gutyo ndakumva komeza twumve niba unyumva navugaga ko kuri East African Community hari abajemo bafite ngira ngo mission yo kuyisenya urumva kandi ni ku nyungu z'aba bantu badashaka unity kwishyira hamwe so rero urabona birababaje muranyumva turakumva Rudatinya yes urumva birababaje kubona East African Community yari yishyize hamwe kugira ngo ikemure kiriya kibazo cya Congo ari ukabona donc ku ruhande rumwe baje gukemura ikibazo ariko ku rundi ruhande baje gusapota how can you explain that wabisobanura gute leta y'u Burundi ije yarikuma that's crazy ni ibintu babi biri so wild bigoye ariko urubyiruko ndibaza ko still bigomba kutwigisha njye ndabona hari ibihugu byajemo bije kubadiviza pana kugashyira hamwe kugira ngo bace bayisenye so rero still ni ku rubyiruko kuri twebwe urubyiruko tugomba kureba ibintu byose tukabikosora urumva uh,
ariko kuri kuzatsinda still kuri kuzatsinda no matter what umva ko nungu babigira nka 2013 ariko bashobora gutsinda urugamba bakabigira nka 2030 gute umva ko batwirukana muri Kongo bakatwirukana urumva ariko koze ntabwo bizabikemutse ntabwo yabikemutse sibi kuba ari baribeshya ntabwo bizakunda ya nago byakongera rero icyo nani cyaka ukubyira aho ngaho akona cyaka ukubyira mu gihe abanyafrika mu gihe iwacu hari bagijwa politique y'uturere yamoko n'ubujije cyane so rero urabona ko ari byo bashize imbere leta y'u Burundi nicyo ni kishize imbere na leta ya Kongo ariko biranana ntaho bikifite imbaraga usibye kuba supporting kugira ngo dukomeze turyane n'abanyafrika naho nta kamaro kabyo politiki ya mazuru ntago igiraba ikibaho urakoze basi n'abandi badufasha urakoze cyane rudatinye yo politiki uvuze bayita primitive politics buri abarundi nabo basa naho bicari igisasu kizabaturikana bidatinze rwose kuko bigendera muri politiki y'ivangura ubundi akenshi biba bisa nkaho gusa it is the matter of time before ugira ikibazo mu gihugu kuko abo ngabo uvangura ejo bazaguruka bashake kwirwanaho noneho iyo ntambara ivuke nyine abo ikibazo nekangushimire rudatinya ngo turaza gukomeza tuganire reka mwe umwanya Coast Allen aranyumva yes mukasi ndakumva ndabasuje mwese mwiriwe aramutseho muherereye mwese thank you rudatinya avuze ibi ahubwo nibyo nari ngiye kuvuga mwe yabikomojeho ara mafosa gutsinda manesko hamwe na wazalendo isi okay ikintu cy'amafosa rero hari ukuntu twatekereje ko kubera ko bagiye mu matora ko hari ukuntu twari tuzi ko ashobora kuba pushed by the opposition n'abaturage abo nyine bamukwestioning about decisions ze kohereza ingabo ze muri Congo but I don't think ntabwo natekereje ko hari icyo bizamukoraho cyane kubera ko bitewe n'ukuntu South Africa yinjiye muri iriya ntambara yaje yitwikiriye umutaka wa SADC ntabwo yaje nka South Africa nk'igihugu nubwo mu byukuri ntabwo nemeza ko ntabwo bigaragara ko SADC ari icyemezo bose bahuriyeho ko bagishigikiye apart from bake muri bo bafite inyungu mu byukuri intambara yo muri Eastern Congo ni intambara bigaragara ko hari abantu badashaka ko intambara irangira they would love it to be dragged as long as it can because niho harimo inyungu zabo so yamaze kuba ni intambara yo mu karere hariya ariko yamaze no kuba intambara ibihugu by'isi n'ibihugu bikomeye kuko mwese murabizi ikibazo cya Congo ubukire buhari bose bakanuriye amaso so even if it's a regional war mu byukuri ariko hamaze deja kwinjiramo ibi bihugu bikomeye bifite interest zabo so ukuntu bari kurwanira intambara biriya bihugu bikomeye blocks ebyiri zihanganye ku isi twese tuzi block ya the west noneho na block iki iriya yavutse ya harya bakita iki mukasinyibutse cya kindi iki South Africa bifatanyije na China BRICS right so South Africa nubwo iri kuzamo nka SADC niki tukabirebera kunuza iri limited there but is even wider kuko is the superpowers they work bakorera mu gutyo mu gikari ariko bariya bose baba bafite who they represent nabwo nekeza ko South Africa kuza muri iriya ntambara mu byukuri bari bafite gahunda yuko bagarura umutekano okay let's say that barimo barafighting inventory but do you think they really have plans zuko barwana intambara bagatsinda inventory bakayikuraho bikarangira ko baya mahoro bagataha it doesn't look that way but abizko ari intambara itagiye kurangira ntago bagiye kwishyiraho umusozo ati bamwe batsinde kandi batsindwe no they
just want to drag this. And njye kuri njye ukuntu mbibona iyi ntambara izarangira uko habayeho ibiganiro kandi ibyo biganiro the people to be involved ni ibihugu byo mu karere iriya ntambara nago ya affecting in any way South Africa reba South Africa yo bari so uragira ngo ibibera muri Congo abaturage bahafira abangazwa South Africa ntaho bahuriye yo South Africa nk'igihugu babiriya bihugu byose bafite inyungu zabo bwite ibi bihugu byose birimo participating muri iyi ntambara buri bamwe bafite ibyabo ubu kwinjiramo interest yego arayifite ariko bo bafitemo n'ikintu cya ideologie ya hariya mu karere twese tuzi bahuriyeho so bose barimo muri iyi ntambara ariko nta numwe ufite interest yuko hariya urugamba rurangira bamwe bagatsindwa abandi bakahazana amahoro no the longer it drags bari abo babonamo interest zabo barazifite and Ramaphosa sintekeza ko afite gahunda yuko hariya hagaruka it's not in his interest honestly speaking ibyo baba baganiriye na ibyo whatever they promised between themselves Tshisekedi yicaye na Ramaphosa biraho ariko n'izindi powers ziri inyuma mu gikari who go through these people bari abara mafoto saburi ababahari ariko nabo bafite abo ba representing Sekedi hari is he pulling behind the scenes on his side nabo bafite ibyo bamubwira noneho iryo hanganisha ariko ari ibihugu byacu abanyafrika twebwe bahariya aba presidents bacu arimo bari aribo barimo hariya bigaragara no you know what the Africans fight each other killing each other but when we all know the truth mujikari what is being played so Ramaphosa gutsindwa no gutsindwa kwe mu byukuri nta nacyo byari guhinduraho kereka yendi yatsindwa hakazaho undi muyobozi akavuga no ngiye fata icyemezo ntago ingabo zacu ziri bujyemo hariya byaba mu mutaka wa Sadek haba mu iki nje ni ko that's what I'm saying it.